studio yaje agisubiza kuri bose ndabarahiye babazaniye amatelefone y'ubwoko bwose bwa originali ama battery ama chargeri ama flash na memory card banagushyira indirimbo ndetse na filimi byose ku giciro cyiza nta kongera guhangayika ngo amafaranga bayakwiba kuko mobile money naho wayibasangana abafite ibirori bitandukanye Genius studio ibafite sonorization iyungura amajwi ndetse n'umuziki abatashye ikirori cyawe bagasigaraho kubaza nimero za Genius studio na handi wabasanga ni ku gisozi kuri cafe ku gahanda k'iburyo ku muhanda wa 381 ku bindi bisobanuro wabareza kuri nomero ikurikira 0783 99 84 5 Genius studio uri mudatengwa bakwitabaje Murabo neza hano ni muri KSP Rwanda muri KSP Rwanda adutanga amasomo y'igihe gito ariyo filmmaking and video production acting for film and television photography and graphic design journalism and TV production ndetse na computer aya masomo ni umwuga umuntu yiga mu gihe gito hagati y'amezi 3 na 5 akaba ashobora kugira ikintu akora ku isoko ry'umurimo tumufasha kubibyaza umusaruro muri icyo gihe uretse nibyo kandi muri KSP Rwanda dutanga amasomo y'indimi izo ndimi ni icyongereza igifaransa igiswahili igishinwa icyarabu uretse ibyo kandi twigisha provisoire amategeko y'umuhanda mu minsi 10 gusa ndetse na permis mu kwezi kumwe twe tuganira n'ubifuza kwiga tukamenya igihe abonekera bityo tukabihuza n'amashifti dufite tukamuhereza isaha yo kwigiramo aya masomo yose kandi ushobora kugiga online aho waba uri hose ku isi dukorera mu mujyi wa Kigali rwagati imbere y'umusigiti hejuru ya Goshen Finance muri etage ya kabiri murakaza neza muri KSP Rwanda ngo byoroshye no guhangana n'ubuzima mpaka episode ya 16 nukigenze Mucikwa na 17 ndabakunda cyane imana ibarinde ciao ciao hasta la vista mbibutsa gukora subscribe ndabakunda we